kandi ndanezerewe ushobora kubona umwanya tukaganira mu nsanganyamatsiko y'uno mwaka ivuga ngo the role of the Rwandan youth in consolidating the role of Rwandan youth in consolidating liberation achievements for sustainable economic development. Intergenerational dialogue ni ibiganiro natangije niba Nyampinga w'u Rwanda mu mwaka wa 2016 n'ijya ku 2014 biga ni kera mu mwaka wa 2016 nk'urubyiruko rugenzi rwanyu kandi n'umukobwa wari umaze kubona platform nagitangije mu rwego rwa good governance aho abayobozi bahura bakaganira n'urubyiruko bakaganira n'abaturage babo ariko kugira ngo ushobore gukoresha platform yanjye mfite nganire n'urubyiruko rugenzi rwanjye ibyo tuganira different policies nk'urubyiruko kugira ngo tugire uruhare in decision making kugira uruhare and contribute to the country's development in different ways in one or another. Mbere y'uko nkomeza kugira ngo ngenekereje the role of the Rwandan youth in consolidating liberation achievements for sustainable economic development kugira ngo by'umwihariko ni nk'uruhare rw'urubyiruko mu gusigasira ibyo twagezeho kugira ngo dushobore gukomeza kugera ku iterambere. Wambaye neza cyane. Akoze cyane. Ugereranyije gutya wambaye amafaranga. Amafaranga ni makeya ni ibintu bisanzwe. Miss reka duhite tugaruka ku gikorwa cyawe nyirizina wise intergeneration dialogue ni kuri session kuri edition ya 4. Gerageza kugira ngo abanyarwanda ubibutse ikintu gikorwa watangiye ryari kugeza amagingo ni igikorwa kigamije iki? Nagitangiye mu mwaka wa 2016 ubwo nabaga Nyampinga w'u Rwanda. Nashakaga gukoresha platform yanjye njyewe I love serving njyambisha no ku mafoto yanjye ngavuga ko in one or another mu buryo bumwe cyangwa ubundi I was born to serve. Ntago ari ibintu numva nishakishamo ariko numva ko hari ibintu ngomba gukorera mu buto bwanjye ndashaka kugira ngo I want to live a life with a legacy, a life aho bazavuga Johnny Mutesi mu myaka wenda narashaje ariko nkajya legacy runaka. So nagitangije mu rwego rwo kugira ngo inspiring urubyiruko rugenzi rwanjye kugira ngo dushobore kugira bya bindi byose tubona kuko najyaga ngana n'abana ku ishuri ugasanga baravuga nk'umuganda urareba abantu bakuru ukasanga baravuga amatora n'ay'abantu bakuru kandi mu by'ukuri ari twebwe bireba. Ni ukuvuga ngo policies zose zikorerwa twebwe abayobozi bagira uruhare fine bakarukora ariko urebye imyaka bafite twebwe niyo dufite ubona ko bo igihe cyabo kirimo kirarangira ariko twebwe turimo turashibuka turi insina turacyashibuka dufite igihe runaka cyo kuba mu gihugu. So nagitangije kugira ngo nje mbahuza n'abantu bakuru batandukanye as a form of inspiration and learning on how the youth can contribute to the country's development. Mutesi Jolly kugeza amagingo ku muntu birebye cyangwa se akabisesengura usa nkaho wagerageje kwinjira muri politike hanyuma ukagerageza no gukoresha iyo platform yawe. Twagarutse mu kiganiro watanze wagarutse kwibohora cyane. Mutesi Jolly kugeza amagingo ni nk'ikihe kintu yishinja ko atakoze ariko kugeza amagingo akumva ko yagakwiye kuba yaragikoze? Sindi bukubeshye ikintu cya mbere nta muntu ubaho w'intungane. Nshobora kuba ntago navuga ko nakoze byose ariko nanone nta n'ikintu kimwe nishinja kuko nyeka ko nakoze ibyo nagomba gukora mu bushobozi bwanjye muri platform yanjye kuri nge nta kintu nishinja ariko bitakuraho ko sinitegeko ko mbyumva kimwe n'abandi bantu sinitegeko ko tubyumva kimwe gusa ngiye nk'umwana w'umuntu numva ko nta kintu kimwe nishinja. Jolly reka tugaruke wenda ku rugamba rwo kubohora igihugu cy'u Rwanda. Tuvugishije ukuri iyo uwaba uburiho mwakiriya gihe wari gufata initiative nawe ukajya kurwana cyane ariko gusa ni hari navuge ku kintu wari uvuze gitoya uvuga ko ninje muri politike. Nta muntu utari muri politike muri iki gihugu. Wowe se ntuyirimo
uyirimo. Politics, it depends on how you define it. Wowe kuba ushaka kuba ukora akazi kawe ukagakora neza ugaha amakuru abanyarwanda bafitiye akamaro, that is good politics. So nanjye kuba nshobora gufata nkakora ibyo ngomba gukora mu myaka yanjye mu bushobozi mfite nkabikora neza nk'urubyiruko, that is good politics. Sinzi icyo ushatse wenda kuvuga kuri politics, ariko numva ko sindi meya, sindi gitifu, no mu kagari no mu murenge nta kintu nshinzwe na kimwe. Ibyo nkora byose mbikora as a responsible citizen, ahubwo mbaye nabikora nibyo byaba ari ikibazo. Hari inzozi zo kuba waza umuyobozi runaka wabugira? Na kimwe ndabitekerezaho. Ibyo nkora byose uno munsi abantu benshi bajya no kunda kubimbaza cyangwa se no ku makomanteri. Ibyo nkora byose mbikora as a responsible citizen, nk'uruhare rwanjye ngomba gutanga, nk'umusanzu wanjye ngomba gutanga. Simbikora kugira ngo nzabe meya, simbikora kugira ngo nzabe undi muntu uwo ari we wese, kuko ndacyafite ibintu byinshi gukora. Ariko my prime years, imyaka yanjye mfite uyu munsi ngomba kwibyaza umusaruro, kandi that is my passion. I'm not going to detach from my passion kubera yuko kanaka ngo yavuze ikintu runaka. So ariko nanone bibaye, if that time comes, why not? Kubera ko it's even a better platform to serve. Yeah. Uramutse uri kumwe n'inshuti zawe, urungano rwawe bagaterura ikiganiro bakaganira bakavuga ati buriya nubwo ubona Mutesi Jolly abari gukora ibikorwa nk'ibi bya integration, ni mu rwego kugira ngo ase nkaho yegereza leta cyane, kugira ngo najya gusaba imirimo muri leta azabone ku buryo bworoshye cyane, wenda nko kuba depite ndetse n'ibindi. Wababwira ngo iki? Icyo nababwira, serving has no limits. Ushobora gusavinga uri umumotari, ushobora gusavinga urera abana, ushobora gusavinga uri umunyeshuri, iyo ugiye kwiga ku ishuri ukiga neza ugatsinda ugakora icyakujyanye, that is serving, kuko we are the future generation. So mubaye se ubundi mbikwiriye byaba bitwaye iki? Ntacyo byaba bitwaye. Gusa icyo nshaka kubwira abantu, ahubwo bakabaye bambaza mbaye nabikora nicyo cyakabaye ari ikibazo. The problem would be me not doing what I'm supposed to do, ariko nyeka ko ibyo nkora ngomba kubikora, ahubwo mbaye nabikora naba ndi ikigwari. Reka tugaruke ku rubyiruko. Wagarutse ku rubyiruko cyane, uko byagenda kose ushobora kuba ugira aho uhurira n'urubyiruko cyane. Iyo uganiye n'urubyiruko rumwe rwo muri aka karere ukajya mu kandi karere, ubona mu by'ukuri niba arahuje ko bishaka ku mpuzandengo, ubona urubyiruko rubura iki, rukwiye gukorerwa iki? Urubyiruko ahanini navuga ko turi ku ntambwe nziza cyane, nubwo nashobora kuvuga ko twagezeyo, haracyari urundi rugamba rurerure, kuko bamwe na bamwe hari ibintu bagihugiyemo bitandukanye. So navuga ko icyo dukeneye uyu munsi wa none ni ukugira ngo urubyiruko rwumve ko uruhare runini mu iterambere ry'igihugu cyacu ari twebwe bireba, nta wundi muntu bireba, kumva ko bagomba kugira sense of ownership and responsibility muri bo. Ntabwo wenda ndibuze kugenda nta kigarutseho. Mu by'ukuri u Rwanda ndetse n'ababifite mu nshingano umunsi ku munsi bimakaza cyangwa se bagashyira imbere kuba gukoresha ururimi kavukire. Ngira ngo mu by'ukuri muri speech watanzeho excuse yuko uri buze kuvanga indimi, kugeza amagingo nka Larike ivuze ngo Mutesi Jolly ukora akazi kawe neza, ariko gerageza gukoresha ururimi rw'ikinyarwanda utavanze. Ibyo bintu wabishobora? Hari ikintu nari bugahakane, niyo mpamvu ngira ngo navuze ngo muri bumva barenze kuvanga. Ndi mutoya yego, nshaka kuvuga ngo igihugu cyacu gifite amateka atandukanye, twakuze, hari abataravukiye mu gihugu. So ikinyarwanda rero nanone sindi kuvuge ko nakizi, ariko ndakizi, ariko nanone ntago wabura ahantu usobwa. Ngenda mbibona ku makomanteri menshi y'abantu, niyo mpamvu nabivuze. Nkora nk'amavideo atandukanye abantu bakambwira ujye ukora mu kinyarwanda, suko mba nabyirengagije. So dufite amateka atandukanye abantu bajya babyumva, ariko nanone nababwira ko ndagerageza uko bwije n'uko bukeye, ku buryo ushobora kuba fluent ukavuga utavanze n'indimi z'amahanga, ariko nanone nawe wakagombye kunshira iteka. Hari tweet ya Ange Kagame yigeze kukugarukaho, bitewe n'ikibazo wari wabaje muri Miss Rwanda ubwo wari uri mu kanama nkemurampaka. Ange Kagame kuvugaho wayakiye gute?
buriya si iyo mvuzeho ni ahantu nabonye kuko numva tweet narayibonye ariko sinyeka ko ari njyewe yavuze kuko ntiyavuze n'izina kandi nkeka ko nabivuzeho ibintu bitandukanye by'abantu bagiye batangaza ibitekerezo by'abantu batangaje kuko igitekerezo yaragitanze kandi cyari cyiza. Reka tugaruke kuri iki ngiki tugana nk'aho turi kugana ku musozo. Iki gikorwa watangiye abanyarwanda bacyakiye gute kugeza amagingo biraguha isura imeze gute mu myaka 3 iri imbere? Mu myaka 3 iri imbere biranyereka icyizere kuko niba ari inshuro ya 4 ahubwo uyu munsi nabonye n'abantu batandukanye nabo najyaga mbona, so biranyereka icyizere, biranyigisha kudacika intege kugira ngo nshobore gukomeza gukora icyo natangiye. Niba ushaka gutumira abayobozi bakakwitaba bose, ugatumira urubyiruko rungana gutya abantu mungana, ngira ngo abanshi bazi ko urubyiruko ubundi ni abantu batajya bapfa kumva ibintu cyane, so ariko rero iyo ubonye ubwira abantu bakakwitaba binyereka a very good vision. Ubutumwa bwihariye wagenera abanyarwanda by'umwihariko biteze Sunday night? Ubutumwa bw'umwihariko na genera urubyiruko by'umwihariko ni ukubabwira ko nk'uko nabivuze kare u Rwanda ni igihugu gito ariko nanone ni igihugu kinini, so kugira ngo tubemo biradusaba kuba organized. If you become disorganized aribyo navuze imigambi yawe niba mamba kizakuruka nyine niko bigenda. Ya ndirimbo arayikunze cyane? Narayikunze cyane kuko ifite ubutumwa bwiza. Ubuhe butumwa babwira Riderman kuba kuri ya ndirimbo yakoze? Ndamushimira kuko akora indirimbo zubaka society, ahubwo nimubona nzamubaza ahantu kuri inspiration, ahantu kuri imyandikire kuko ijambo nyiryumva ryaransekeje, nshaka kumva indirimbo, nyumvisha noneho nkunda indirimbo kurushaho.